Mwisubiyeho se? Mwisubiyeho. Ahubwo twari twakubuze, dufungurire. Magurutse magurutse. Fungurire. Noneho mubwo mwisubiyeho mugomba wamagurutse. Ubwo noneho mwisubiyeho uri kummarira n'utubaraga. Tubaraga kandi uzi neza ko nta n'ibiryo nako ko turajya nimugoroba. Kakanyama. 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 Shabanza yanze ya brushette yari imeze fresh. Ya brushette barayibonye. Kaka Benz. Nibwo bwa mbere nahindi ya Kabenz karyoshye. Bamuyishyurira Benz nariye namaze nakuramo ikoti. Umva. Iriya ibiri kuri karaga piriti. Kope uraza kuyafata mu kanya. Ibyo muvuga mumaze kurya inkoko, mumaze kurya ikintu nyine rero mba kuturya. Oya. Umugore waruzi oya. Cyagiye. Cyagiye. Nyine twanyuze ahantu. Kwa tugiye mu bukwe. I don't want peace. Nyine mwe mfite ryari amafaranga. Niwo twayigura. Abagabo se. Mukaba tutari inkoko yaba. Niyo twayigura twamuha. Ahubwo wowe uza kutuvumba tuguhe. Ahubwo nenye ndakubaza amafaranga ni muyafite ryari mu ngabanye y'ibyo bigambo byanyu. Ejo. Ejo. 100,000 nzasange byuzuye. Muri mwe kunyishyura ejo muzama 200,000 kuko muzaba mugomba kwishyura amezi abiri. Ajya n'100,000. Ejo muzaba 200,000. Twari twavuganye sengisa. Nako twayemeye. Twayemeye. Ahubwo se ahubwo nande waturusha? Yanjye ariko naringe ni imwe ebyiri. Wenda ebyiri se? Aye ebyiri urazimaze. Eshatu. Kubera nibwoko kimwe akabyara. Kubera ko nyine kwa muganga banyandikisha eshanu ariko bitewe nuko umuntu abari kugira ngo barangira inda mwazikora. Oya uzizane nuze ngenda abakozi ndi umukozi wanyu. Tuzakongera mu 100,500. Oya namwe mugende muyafate mujye kuyanywa inzoga mujye kuzihiga. Ariko ntutuzanire inda y'inzobe. Mujye muziba. Oya cyangwa bitewe nuko ngiye nshomeye cyane ndajya kuyawe. Nyine ndabanza. Kunda yanjye. Oya njyewe njurabanza. Nakumanyura n'indinisha. Njurabanza. Nduraba wayiguze. Zigisazi. Nakumera n'indinisha. Reba. Jima. Ariko ni mutuze. Agiri papa na. Ni mutuze. Ariko indaya ni iyanjye ntabwo ari iyawe. Gasopo. Ujya kundaya gute sha? Urajya kuri umuntu ubwa wajya unaharira n'umwana. Ufite ibiro bitatu. Wowe ujya uharira n'umwana nubwo wabyaye ikimara n'ubundi nta kintu bitwaye. Inda yakubyaye yaza kuvamo. Oya dukize ari nge nuye ndi indaya. Nise nta n'umwe uyikwiye. Tubonamo ibiremba. Ubwo niwe yishoboye kubera uri inzu. Mbese ngo ngaha mufitemo iki gituma mushaka izo ndaya? Ako aha hantu haturutse ngewe. Ukora turi ibimonyo. Ibyo ni ibyanyu mujye kuyibwira. Ngaho ariko uyibwire ko mu rugo rushyashya hano hari abagabo bashaka indaya. Babwire baze ku reka mbabyize ukuri sibyo. Ari kudutindira wana nangira umva tujye kuyiza. Umva nyine mbabwire ikintu kimwe. Ubanza no gutekereza. Inzu yanjye nayibakodesheje. Abo bakobwa muri gushaka kuzanamo nta mukobwa wakwinjiramo hano. Umura nabisandurira birajya. Kuko nahiteye umuvumo wo kutinjiramo indaya. Keka neza mukabasambiriza hano. Abagabo b'inzobe basigaye bagira imivumo. Uri kumva? Ni inzu yari kurata. None ikindi mwumve ikindi nyine kiri hano. Undi inzu ugiye kubwaje. Uramutse muri kumva? Usanga kacitse. Uri kubyumva? Akanuza karizo kawe. Gacibwe mu mugongo. Twe bakubwiye ko twe ducika. Urashaka gupfa? Genda kacibwe n'igitsi sha. Twe ukaza uri kuduca. Noneho kwanza uri kumva izo ndaye mugende muzizanire. Mwazikoresha iki? Ngenda baburi. Gusa ubundi kare twe turazigira ni wowe shenyuka. Ako ubundi iyi nzu ariko muwe muri maso ngiye ntabwo bindeba. Ariko wuzuza amasezerano. Ari umwana. Oya ahubwo mwebwe mwuzuza amasezerano. Ejo nzaza gufata amafaranga yanjye. Nta bintu byinshi. Okay, nari. Ariko inzu irimo ikibazo. Oya, nari. Ejo ninjiyemo. Ibitafari bikangwaho. Bikakugwaho gutya. Uzira ikindi mwafashe ikosa mwakoze ni ugufata urufunzo rw'inzu yanjye. Uzi ikintu cyambabaje? Muzanyishyura. Uzi ikintu cyambabaje? Uzi ikintu cyambabaje? Ino ufite sirasi. Ino nzu irimo idafite sirasi sindayinjira mu kwacu. Itafari mwa. Ariko nubwo utarayinjiramo urarara hanze. Yesu mfite urufunguzo. Inzu. Turapfa kwinjira. Wasuzumye, suzuma. Ariko nawuzi ndi kukubwira. Uzi ko wari agasheke kanjye gapfa. Ako ni ibintu biri kunkubita, uri kubibona? Ahubwo ngewe binkubise urabibonye. Iyi nzu nawuzi ndi kukubwira, iyi nzu ntago yuzuye. Ntago yuzuye. Nanjye nyisuzume. Urongera kuyinjiramo. Winjire. Winjire wana, winjire. We. Reka kwinjira muri iyo nzu. We. Ibi rero bari kuduteza ibishashani. Oya. Dukubita amashyi hano turi gucuragura. Orinde. Yendi mugi umutekano. Abana mudugudu. Tekano wo murara. Biba bya bindi. Ni amafaranga y'abaturage sha. Inzu inzu. Ubwo mwumve babwire. Amafaranga hano wazanye. Wowe mukuru ni uyu mukuru. Urumva iki nicyo gikuru. Amfashe. Uyu. Sigiye mukuru w'isi. Ngaho mureke mbabwire mutuze mbabwire. Uyu niwe mukuru w'inzu, uyu akaba mukuru w'urugo. Amafaranga y'umutekano, amafaranga y'umuryango. Umfashe. Hajya. Amafaranga y'umutekano. Reba hano, amafaranga y'umutekano. Amafaranga y'umuryango. Ejo heza. Mugakora n'isuku hano. Uzaba ahantu hatari isuku. None se umutekano. Nose umutekano twawirindira natwe turabishoboye. Cyangwa ni wowe uraraga uri kwibasha. Umutekano wawe usanga ku isahani. Isahani iyo ugiye kurya usangagaho umutekano. Nose bakuroze. Nakubwiye inzu tukijyaho. Bure chiki. Cyangwa bahamagare babajyane ku murenge. Nutakura imbwa yiruka. Ese mudugudu w'ikirara bagaho. Amafaranga y'abaturage ushaka kuyajyana ejo. Waburetse nkabanza nkambara hose nkareba ko nanjye nzaba. Hano utakura imbwa yiruka. Turakura imbwa yiruka. Ariko urabona ko nanjye byambere. Saza fungura hano. Gendana gakondo musha. Musaza nkaho gendana gakondo. Ahubwo mudugudu wae. Nari nibutse. Twari dufite ikibazo. Agashyi. Ibigabo si ibitinganye. Ibigabo si ibitinganye. Mudugudu umbase. Kashakaga indaya. Urazitubonera? Ariko tubaze iby'ubutinganyi. Reka nze mberekere. Muramanza mwishyure umutekano ejo heza. N'irondo ry'umwuga. Njye data mbashakira icyo kibote muhite mujya kukiburungushura nari. Umugabo ufite kibote aba dushaka indaya. Hanyindi turabigwa nyuma. Jewe muramanza munoze gahunda za leta. Kandi tutarabatinganye. None sibyo nababwiye ko mutari kubita. Nabuze ibiki? Ye nababwiye amafaranga y'umuryango, umutekano, mituelle de santé. Ubundi mugira n'ibyangombwa? Ibyo urabigira. Mituweli. Hano hari umuntu urwaye. Ngenda arwaye. Muzima. Hano ntago turwaye. Turwaye. Kose ubundi mukomoka. Hari sida ufite. Oya, umva se. Mukomoka. Ninde wabazanye hano? Mu nzu. Si mu nzu. Tuvugira mu nzu. Tuvugira mu nzu. Tuvukira mu bitaro. Yabona umuntu yabona twavukiye mu bihuru. Twavukiye mu nzu. Twavukiye mu nzu. Twavukiye mu nzu. Nyine kwa muganga. Si kwa muganga. Nawe wavukiye mu nzu. Wavukiye mu nzu. Si wavugira kwa muganga. Yavukiye mu ndobo, yavukiye mu nzu. Ubundi ufite imyaka ingahe wa rusaza? Ufite imyaka ingahe? Hakonyo. Mumbwirire. Abaza ko nyita urusaza. Kukubaza ni umusaza byaye nyoko. Nakumbye hari umwuzukuru wanjye ufite ubundi ndabaza ndabaza nya mu rugo sinajya imfunguzo sinzi. Yesu imfunguzo hano ni mu rugo. Rera ni intebe yacu. Ahubwo muzanira agatebe yicare. Ningo. Ntebe mbasabye. Ntebe mbasabye. Ibintu biri hano ko ndi kubona nta bintu biri. Katumuhinde. Muhintebe abanza. Impamvu ari kuvuga ibintu bidahwitse nta ntebe nta nuko aticaye. Muyobozi, dore intebe agatebe n'umuriro bifite. Muraraga ku. Aricara muri rurata. Kuyihirika. Ntabwo ari njye uyihiritse. Muyobozi cyara. Cyo kunywa kiri. Cyo kunywa kiri. Hano ntabwo turi mu kabari. Ndayiterera mutanginya hasi. Ncare gikomando aho ngaho urasubira ku murongo. Umuntu w'umuyobozi utarize gikomando. Ngaho muzane rero ibyo nabasabye. Muzane ibyo nabasabye. Hajya dusabye. Icyo kunywa. Icyo kunywa. Hajya yavuze. Iriya ntebe yari amenze kuva Dubai. Kuva Dubai. Genda kwanuza baguhereze agacupa k'amazi. Umva se ubundi njye nishaka icyo kunywa. Nisubiyeho. Nshaka amafaranga y'umuryango, irondo ry'umwuga, mituweli de sante. Ubundi wo ngenda cyari umwana. Rara hano. Ufite imyaka ingahe? 29 tugeretseho wa papa kaba 30. Wa mwaka nyine wa mayi, sibyo? Warwaye imyaka ingahe? Warwaye imyaka ingahe? Yamaye umwaka umwe. Nyine wowe. Warwaye imyaka ingahe? Yamaye? Warwaye? Narwaye? Hajya bagwara imyaka. Si imyaka wari wayibonamo indwara. Si imyaka igira indwara. Ndi kubona mwebwe muri ibirara. Mundi mukomoka he mwabigabamo? Aratuzi. Umva atwariye burushete n'inyama. None ayo muryango muri kuyabo. Nyine. Oya. Ayo muryango muri kuyabo. Singura umuryango. Mbe mwari amatako y'inkoko ntabwo bindeye. Oya twariye amaguru. Se kugira bimurebe wabona itako rifite inuza amaso. Umva se. Nde icyo nshaka amafaranga y'umuryango. Tako niyo ryagira n'ikibuno ntabwo bindeye. Ariko rirareba. Ngo rikurebe. Umuryango dufite. Kutubaza umuryango ari umuryango dufite. Umuryango si uri kubona umuryango. Cyangwa umuryango nta mwana ura. Wagisaza. Igihugu ni icyaswe. Igihugu ni icyaswe wabigabo. Kivudukanga kiza. Kizabo turi. Mwabikubita mugomba kugira. Ya box urayibonye. We ziracyagusindishije. Siko nizuru kirivunyemwe. Ntabwo yaranganye. Ahubwo se wenda indoryo uracyazifite? Intoryi zo gutera. Oya indoryi. Zingegera. Uzagaruka muri inzu ariko mumaze kwishyura amafaranga y'umuryango. Intoryi za Yesu we. Ntabwo kiri kumva. Intoryi hasi mu mutwe. Uri kumva? Igihugu ntabwo ari icy'abasi. Inzu bayifungaga gutera. Kizingo turagenda. Tugiye gusubirayo agashya. Tumurushije ubwenge. Umva. Kizingo kiraduhimye. Ayo. Ariko ubwenge wagize wabukuye. Ahubwo dusubire. Utaza kuba umwana wanjye ari kuba ikigoryi. Cyakoze. Tujye kwiryamira. Turaryama tutariye. Ahubwo reka njye kwiryamira sha. Tutariye. Nako tujye kuryama. Hajya hari ibiryo. Hajya twatetse. Twatetse si wowe wigeze ucana. Rero umunsi ana tujye kuryama tuzateka ejo. Tujye kwiryamira sha. Tujye kwiryamira. Sasa papa unaona? Unaona? Aja ufunguze. Aja ufunguze. Wallahi. Nuse. Uri inyuma kweri kufunze. Ndafunze. Ntabwo mfunze. Ntabwo mfunze. Nakumanyura. Mudugudu niwe wafunze. Turaregera nde? Agifite amafaranga ya komplikasiyo. Ntayo. Ariko turarara. Ese waba kuburara ukagira ayo mafaranga. Nyine turarara. Wowe. Wowe urara ushaka. Twahiye. Njiramo Ubu wowe ujya gushaka ibyo kurya. Byabinjira gute? Cyana uri umurara kabisa. Zonga cyana duru ujya gushaka ibyo kurya. Urabura. Ngiye. Ujya gushaka ibyo kurya. Ajya gushaka ibyo kurya. Ibyo kurya? Ntunge kumvisha mbere. Ntufunge. Ariko uri kumva ibyo ndi kukubwira? Ndabyumva. Baye nka data. Musaza ndushije ubwenge. Yambaye nka muzenda cyobitse.